rero byarangoye cyangwa nge cyeke kururo rugo rwanje ariko byangoye nabanje guhitishamo amaranga mutima y'umubiri mbona gushyira amaranga mutima mu mwuka mugabo tubana namutegereje imyaka 10 rankoye namutegereje imyaka 10 byanyuze mu nzira zo kugira ngo Imana ibe nkuramo uwo ndi wuyu abarozi bari barabigize mu ruhare akajya banigamba ko banzinze kandi koko byari byo kuko giye nagiye kwimanura mu nzu y'umurozi kaza aho yanzirikiye nizi saho uyu murozi arabizi ko nagiye kwimanura nizi saho uyu murozi arabizi ko ibyo yakoze kuri giye byapfuye ubusa nizi saho hari mu bantu nsura nkana mushyira igitenge kuko yarakoze yatumye mbumostar shiro nyisha ari gya abarozi bazi ko batugiriye nabahubwa akabamo inzira yo kumenyekana giye rero kumutegereza imyaka 11 icya mbere harimo yuko yujuje ibyo nashakaga kureba cyakabiri harimo ijwi rimbwira noneho nyuma yuko nkoresha amaranga mutima w'umubiri niho nakirijwe rimbwira kuyu nyina ari we ngomba gutegereza ari uza supporting umuhamagara uri muri gyewe iyo myaka irashira ndamutegereza kubw'amahirwe y'Imana avuze ko azanjyana razaranjyana binyuze mu nzira zigoye umurozi araswata nagiye mu nzu umurozi kwikura aho yari yaramanitse mu cyumba cy'uburiri bwe ndabyibuka aka gafoto kari karyoshye cyane ha atumwe k'umurozi aravuga ati ibi ni ibirozi by'ibinyamahanga bazanye ntabwo ari ibirozi ntabwo ari ugusenga hiyemeye ko ari Imana yampishurije we yaravuze ati ni ibirozi by'ibinyamahanga bazanye guhishura iby'u Rwanda ndashaka maze gushaka urugo mu rugo ho nibundi buhamya tuzavuga uburyo urugo rwabanje kunchanga mbanza gusonzera mu rugo nziko ngiye guteta nyuma bikamera neza nabwo ni mu kindi gice tuzavuga inkuru y'urugo iraryoshye cyane itangira urugo kugira ngo rukomere abadamu benshi bagenda bazi ko bagiye kwisiga fondote no guhabwa utubizu ku matama no kubwirwa ko bakunda ntumenye ko ugiye kubaka urugo uri bubigire mu ruhare kugira ngo rubu urugo kubera wowe ntabwo rubu urugo kubera umugabo usanze ntabwo yakubyaye ngungwa kuruhire ngwino umufasha witwa umufasha aho naho nahatambukanye umucyo ubungeze mu rugo umuntu ageramo akaruhuka akarwifuza ubu ndi mu ngo z'intangarugero numva ari ibyo urakoze ariko kandi mbere yuko tuhava tubasezera dukundi tuganirize urwo rugendo rw'imyaka 11 utubwiye ko wageze ubwo wibohoza tuganirize urwo rugendo rwagenze gute wahishuriwe gute ko mu urugendo rw'imyaka 11 cya mbere umwuka w'inyatsi satana akunda gukoresha umwuka w'inyatsi akabanza kohereza amananiza kugira ngo urate ukabona utinza mu kigeragezo naho ni strategy y'abazimu kugira ngo urate isezerano ufate igisa n'isezerano kintu sinzi nimba bacyumvise none uko gutinda gusubizwa bitewe na satani wakoze icyo kintu arashaka kukuriganya isezerano akaguha igisa n'isezerano arashaka kukuriganya umugisha akaguha igisa n'umugisha arashaka kukuriganya urugo akaguha igisa n'urugo kuko turabizi ko ari abantu bari mu gisa n'urugo ariko batari mu rugo aba nabo dufite uburyo tubafasha kugira ngo bazagere mu ijuru byararangiye nyine byararangiye akaba avuga ati twebwe tuzadivorosa tujye gushaka kabiri birabyo simbyemera n'irindi somo sinjya nkunda no kubyigisha aho burya ishuri neza siryigisha abandi tuzajya duhamagara abadivorosheje batubwire cyangwa se abapasiteri bafite amavuta batubwire impamvu yabyo ko birasimbyemera na bibiliya ntibyemera mu myaka 11 uru rugendo ni urugendo rwamvunnye mu buzima cya mbere nakoraraga imana n'umukozi w'imana nari umuhanuzi kazi imana nkoreshaga izo mpano igihe cyaje kugera imana ibona nshobora kuzaturika imitsi y'umugongo kubera abarokore buriya mu barokore habamo abanyamagambo bananiwe guhimba indirimbo ariko bahimba inkuru bananiwe gusenga ariko bazi gusebanya barimo we kandi wahagurukiwe n'umurokore afazari wahagurukirwa n'umupagano unywitaba unywa inzoka ariko uyu murokore n'umwe nahumu yavuze ngo uvunagura azamukiye imbere yawe nuko kenyera urinde inzira ugume ku gihome uvunagura uzamukiye imbere yawe ninde ni umurokore musangire gaburo mwicarana mu rusengero urya muntu yaguhagurukira agatsindwa n'imana mana izandinde guhagurukirwa n'abarokore dusengamo baramagurukiye mu myaka 11 bakajya bankiniraho marangamutima yanjye barayangiza bakajya berekana ko ndi ikivume
agaciro kanje kabutakaye nta rugo nzagira niyemera nanga abasore kuko abasore barandambagizaga na benshi n'abandambagizaga bashakaga gusubiza inkwano papa Leonel yatanze ngo banshake bakaza no muri famiye famiye mbona nk'umusazi basaza wanjye bambona nk'umuntu wataye umutwe atura umuntu mutegereje mwiki haboneka abasore mu rusengero bandambagiza nakwanga bagatanga ikirago ku rusengero bakajya kwa pasiteri muri biro bakajya bakananirwa kujya kwatura intege nke zabo bakajya kurata intege nke zanjye atumuko twebwe hano dufite ikigeragezo hari umukobwa utugusha turamurambagiza akanga umva nk'icyo kirego we si uburenganzira bwanjye kwanza ariko nyine nari mwiza baragwiriranaga onaga hari n'abarepeta byananiye bakajya barepeta banshinga ijisho anjye nari nzi kwambara nkaberwa nzi gutebeza itara promoka arabonaga ko bashenjaguritse kandi mfite ubuhamya bwiza hanyuma ariko nanjye nkumva ngomba gutegereza umuntu wankoye ntegeze amakanira kuba ari gutinda ni n'uburenganzira bwe nta haraka nta pressure y'iki migishanye igomba kundindira kuva na kera sinjya nshyiraho imana pressure numvaga agiye kumuhemukira kumubwira ngo ibintu bikubera ziki kandi gutegereza biri muri gengera n'imana wo kwihangana abo bose bakajya kundega nahoraga mpamagazwa mu biro bati ko hari ikirego gutya na gutya none bite ese umugabo aramutse atakujyanye yaragukerereje urimo urasaza ntitunamubona yabaga mu bihugu byo hanze Uganda Tanzania Burundi Kenya ese aramutse atakujyanye waranze abasore akaba numbwira ati rega ntazakujyana ati turabona abasore turabazi kandi mama Alice bamamagaraga Alice icyo gihe kandi Alice uri gusaza kindi urakemye reba uba mu mirima reba amagamyate reba ukuntu wakushutse uriya musore ari kugukerereza ejo bundi ntabwo twamubonye ukuntu asa uriya aragucenga n'utu tuntu aguha ni ukugucenga ari kugutesha igihe ni n'umwana mubi bakanyangiza ariko naryama nijoro ijwi rikambwira riti mutegereze niwe nzaguheraho umugisha niwe uzasapotinga izo mpano n'uwo muhamagaro nashyize muri wowe kandi koko nta wundi mugabo wakwihanganira iminsi ingana gutya ndi mwivugabutumwa yagiye anshyigikira no mu minsi ishize nashatse kuba nasimbuka gakeya ngo nsubire mu rugo arambwira turaza kugira ute kora umurimo utuje ntabwo washatse nabi uzaza tuza umere neza hakaba igihe umuntu ambwira ngo ariko ngiye ngo mbona atazagushaka ntazanshaka barantromatije barampemukiye kandi abantu bambwiye amagambo mwese muracyariho murahari nta nubwo mwaje kunsaba imbabazi bababarise murahari murakinshi cyahari kuko hari n'abacyombokerega bakavuga n'andi magambo ntibajya bacika intege ariko mwambere abarimu beza mwanyi mwansunikiye mu kwegera imana mani bababarire hari igihe nzakora igitaramo cyo kwicara nkaganira namwe habigisha uburyo umuntu ategereza imana kandi abantu badukurikiye mujye muceceka mu gihe umuntu ari mu gutegereza aha bishatse kwigisha iki mu gihe utegereje icyo imana yavuze gabanya itiku turize uwiteka umutegereze wihanganye icyo yavuze gishobora bashobora kukirwanya ariko ntigihera kubw'amahirwe binyuze mu nzira myinshi zitandukanye umuntu wa mugabo araje